Samaj de Boñi Neye Banya Chubahiro Bandi Mwese Muri Hano Hari Mu Nzego Za Kiliziya N'iza Leta Banyeshuri Mwese Abiga Muri Seminari N'ahandi agira ngo mbifuriza umunsi mwiza isabukuru iyi seminari ntoya ya mutagatifu Leo imyaka ijana ntabwo ari imyaka mike iyo myaka ijana iba yaragiyemo iba yarabayemo iba yarabonetsemo byinshi kubyibuka rero ni ngombwa ni byiza Musenyeri Bonyintege rero ngira ngo mbanze nshimire ubutumire ku mpamvu nyine harimo kwibuka y'imyaka ijana no ku mpamvu zindi twagejejweho hari abantu banyuze imbere yacu hano bagaragazaga ayo mateka bagaragazaga n'uburemere bw'ayo mateka ni byiza kubiha umwanya n'agaciro kabyo si ibyo bagaragaye hano batwetse n'abandi batakoze akarasisi nabo bari mu zindi nzego nagira ngo mvuge ko iyindi mpamvu wasanga no ku giti cyanjye nubwo igihe ntagiye muri iyo seminari ariko mfitanye amateka na Kabgayi ubwo ubwo ndetse n'iyi seminari nayo ubwo dufitanye isano nishimiye rero kuza kubana namwe kugira ngo dusangire umunezero wo kwibuka iyi sabukuru ikindi cyangombwa cy'iyi seminari mwatweretse mwatugejejeho gikwiriye kumvikana kigahabwa umwanya wacyo nuko byatweretse uburere bwatanzwe hano muri iyi seminari uburere ndetse bufite cyangwa se bunahuza amashami abiri ishami rya mbere ari iry'ubukristu
irya kabiri hari shami y'imiyoborere mu yindi nzira ijyanye n'ubuyobozi mu nzego za politiki iyobora igihugu. Icyo mivugira ni uko aha hakomotse abo bayobozi b'ayo mashami yombi. Abakomeza kutuyobora mu murongo w'ubukristu w'iyobokamana, ndetse twabonye n'abayobozi mu murongo w'imiyoborere y'ubundi buzima, aho twasanze n'abayobozi bamwe mu nzego z'igihugu babayeho cyangwa se bariho ubu ngubu. Aho bihurira rero hari naho iseminari ntoya nanone igirira ubwo buzima bw'umwihariko, ni umwanya mu mateka y'igihugu cyacu. Nagira ngo rero nabyo mbibashimire ko mwadutumiye kuza kwizihiza uyu munsi, n'ibyo byombi tubibuka. Amateka y'abantu, amateka y'igihugu nyine aba ari amateka yabo, ntabwo wayahunga. Nta muntu muzima uhunga amateka ye. Hari ibyiza byabaye muri ayo mateka, urabyibuka, urabyishimira, ndetse ukifuza gukomeza ibyo byiza, ubwo buzima muri aya mateka no mu gihe kiri imbere kizaza. Niyo ari amateka atari mazima nayo urayibuka, ariko byo bikaba kugira ngo uyavanemo isomo rikongera imbaraga kugira ngo wubake neza mu buzima buri mu gihe kiri imbere, cyangwa se ubuzima bw'ababyiruka muri icyo gihe. Aha rero turi muri seminari ntoya ya Mutagatifu Leo, n'amateka twakubakiraho, tuzakomeza kubakiraho kugira ngo ibihe biri imbere by'u Rwanda n'ubuzima bw'abanyarwanda byose bibe byarushaho kuba byiza, bibe uko tubyifuza, bibe ibitubereye, kandi bibe ibyuzuza n'ubundi inshingano dufite
ndetse nibyo Imana ubwayo itwifuriza ahubwo iduhera n'imbaraga kugira ngo tubigereho kenshi bikaba intege nke zikiremwa muntu gusa ubundi zituma icyo kiremwa muntu iyo gifite intege nke zabikoresha nabi ariko ntabwo ari uko tuba tudafite ibyangombwa byose Imana yo iduha ibyangombwa byose yaduhaye ibyangombwa byose icyo tubikoresha ubwo nyine bishingira ku mbaraga tuba dufite zaba ari nke ntitwuzuza inshingano neza twazishakamo zikaboneka nyinshi zihagije ibyo twifuza tukabigeraho ndibwira rero ko abanyarwanda abenshi muri twe turi n'abakirisitu dukwiriye kwishakamo imbaraga zihagije kandi turazifite tukiyubaka tukubaka igihugu cyacu uko bikwiye nibyo navuga twashingira kuri ayo mateka uburezi rero bwatanzwe hano ntabwo bwaba impfabusa kandi sinibwira ko bwabaye impfabusa uburezi nk'uko umusenyeri yabivuze ni umusingi umusingi wubakirwaho byose iyo ufite ubuzima ukagira uburezi bimeze neza ibindi byose bifata umurongo mwiza niyo mpamvu rero tutazahwema gukora ibishoboka byose kandi biba byiza iyo tubikoze mu bufatanye mu bwuzuzanye kugira ngo twiyubake dushakishe imbaraga izo ari zo zose ingufu izo ari zo zose dushore ubukungu n'ubushobozi bwose dufite mu kubaka ubuzima bwiza bw'abanyarwanda no kubaka uburezi bwiza bw'abanyarwanda ibindi byose bizakurikira Musenyeri mbonye intege rero nagira ngo ngusezeranye ko ibyo wahoze uvuga tuzafatanya ibyo wahoze usaba wifuza ko twafatanya rwose ndabigusezeranije ko tuzabikugezaho bidatinze ubwo tuzagerageza kukugezaho ibikoresho uko uzabikoresha ubwo niwo uzabigena ndetse
tuzarenzaho. Bya bindi wavugaga muziyongeraho by'igikoni nta ese muntu yaguha inzu idafite n'igikoni. Iyo nzu yaba ituzuye ubwo ntabwo tuzaguha ibituzuye. Hanyuma namwe mukomerezaho mwongereho imbaraga zanyu, mukomeze mukoreshe ya discipline yavuzwe yaranze amateka muri seminari, mukoreshe imbaraga, mukoreshe agaciro rukwiriye bikwiriye kuba biranga u Rwanda rwacu, biranga Abanyarwanda, ndetse bihere kandi byubakire ku byiza byabaye byaranze iyi seminari, kandi byubakire no ku masomo yaba yaravuye mu bitaragenze neza muri iyi seminari. Byose ni byo kubakiraho kugira ngo amateka yacu y'u Rwanda, ubwo ndavuga nibyo mvuga, tuyagorore. Ibyabaye byo byarabaye, ntabwo twabigorora, ariko twabyubakiraho tukagorora ibyo tuzageraho ejo n'ejo bundi. Makristu muri hano rero, bayobozi mwese muri hano, abaseminari, abanyeshuri bandi muri hano, mujye muzirikana ko mufite inshingano nk'abayobozi b'iki gihugu mu nzego izo arizo zose zo guha agaciro u Rwanda rwacu, bwo guha agaciro Abanyarwanda muri rusange, kandi ubwo nimwe muba mwiha agaciro. Nagira ngo rero mbashimire nanone, kandi nongera kubifuriza umunsi mwiza, isabukuru nziza, kandi Imana ibahe ubuzima bwiza buzira umuze. Murakoze cyane.